reka nongere mbasuse mbifurize gukomeza kugera ibihe byiza mwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bya Sports Reporter a Media benshi twagiye tubana kandi turacyakomeje kubana tuzabana nawe mushya rwose ntago uhejwe kuri Sports Reporter Media kugira ngo uje ubana natwe mu makuru ya APR Football Club na byici bitandukanye yabigezweho kuri equipe APR Football Club muri rusange ubwo ngubwo akakanya icyo tugiye kuganiraho ni kimwe impamvu ni kibazo witwa Shaibubu afitanye n'umutoza Thierry Frogeur kera kabaye impamvu ngenda yizanye kandi n'ukuri niko guhari naho byahereye umubano wabo bombi utangiramo kuzamo agatotsi ni ibintu rwose nawe ubwawe urahita wumva ko hagati ya Shaibubu n'umutoza uraza kumbwira ubundi ninde udashobotse bitewe na rezo ihari n'impamvu ihari ngiye kuba ankubwira ubwo navugaga ku bantu bashya ku bantu babonye bwa mbere umurongo wacu tubanyirezaho amakuru ya Equipe APR Football Club icyo musabwa ntaki ndi ni ukora subscribe kugira ngo namwe mwongiyongere mu mibare w'abantu benshi cyane bakurikira amakuru ya Sports Reporter Media by'umwihariko bakurikira amakuru ya ekipe ya APR Football Club benshi nimero na stanze benshi batangiye kumvugisha kandi nibyo ni byiza nawe wamvugisha mu kigano cyatambutse natanze nimero rwose nta muntu nempeje kuba yamvugisha abantu bashaka kwamamaza ndetse n'ibikorwa tubamenyekanishiriza rwose nimuze ni karibu turavugana tukarenze bizko tugera ku bintu bijyanye by'ubundi ibintu byawe nkabimenyekanisha biciye mu makuru n'ibiganiro bya Sports Reporter Media umunsi ku munsi ngewe ntago nza guhita ninda ubwo nakubwiye ikibazo cya Shaibubu kare cyo tugiye kuganiraho ubundi ndongera nkuhe kurireho inzira ku murima ndabizi benshi mushora kwa mwabonye hari bamwe bagiye batangaza byinshi bitandukanye bigendanye na APR Football Club kubitewe n'ukuri abantu bagiye bambaza ngo ntabakinnyi ikipe yifuza kongeramo nacyo ndaza kukigarukaho ariko ndakuraho igihuha ndabaga kare n'igihuha gifite imbaraga igihuha giteye ubwoba utacyumva handi cyangwa se utagiye handi arumva kugira ngo koko ni the real source sanga hani uza kuri soko y'amakuru ya ekipe ya APR Football Club na byinshi bishya bigezweho muri ino ekipe byose uzajya ubyumvira hangaha uti gute amakuru nzanye na amakuru ameze gute ubundi kaduhere ku kibazo cya Shaibubu uko unu ibintu bimeze Shaibubu ikibazo cya kihagati n'umutoza cyaturutse ku mukino APR yatsinzwemo na piramide ibitego bitandatu kubusa ubitandatu kuri kimwe Porto ukibyumva gutyo ushobora guhita wibaza uti ikibazo cya Shaibubu n'umutoza Thierry Frogeur ibibazo bafitanye byatutse ku mukino wa piramide gute mu buhe buryo murabizi APR yanganyije kimwe kuri yanganyije ubusa ku busa mu mukino ubanza hano i Kigali kuri Kigali Pele Stadium APR inganyije ubusa ku busa na piramide ndetse yanakinnye n'umupira rwose byagaragara ko ari ikipe itanga icyizere ikomeje kugenda yitwara neza APR iza kujya gukina umukino wo kwishyura ngira ngo ari 29 z'ukwezi kwa 9 ego ijya kwishyura mu Misiri umutoza Thierry Frogeur yapanze ekipe apanga system ekipe igomba gukinamo abakinnyi bakuru bavuga ko iyi system atari yo ishobora kubakoraho ariko bo ntibagira ikintu batangaza uwitwa Shaibubu yarabibimburiye arabibavugira abwira umutoza mu magambo make aramubwira ati kocha iyi system tugiye gukina iyi system dupanze ntago ariyo bitewe n'umukino dufite iyi system ishobora kutwicisha ubwo birumvikana Shaibubu nk'umukinnyi mukuru umukinnyi waciye muri Simba bitewe n'ikipe bari bagiye gukinya n'umukinnyi ufite experience areba ibintu aravuga ati kocha ibi bintu tugiye gukina rwose njyewe ubwanjye nka Shaibubu ndabona iyi system ugiye kudukinishamo yego nibyo umutoza ariko iyi system ishobora kutwicisha icyo gihe umutoza Thierry Frogeur n'umwungiriza we Kuda Karim ngira ngo Kuda Karimo hari ni wugena imitekerereze ya Thierry Frogeur birunge byarancanze kugeza kuri no munota kuko icyo Kuda Karim avuze Thierry Frogeur ntago agira ikintu kimwe arenzaho habe na i
Shaibub asaba umutoza ko bahindura system, umutoza ari inangira yewe n'umwongereza yo kudakari mu bari inangira banga kumva inama Shaibub nk'umukinnyi mukuru. Abakinnyi bajya mu kibuga uko umutoza yabarinye ndetse na system yapanze gukina. Ibyabaye twarabibonye piramide yatunyagiye bitandatu kuri kimwe. Umukino urangiye bari muri vestiaire. Shaibub yabajije yabwiye umutoza Thierry Frogeur amubwira ati "Coach, ibyo nakubwiye wabibonye? Sistemu twakinnye ubonye ko ariyo itwicishije." Aramubwira ati "Reba dutsinzwe mu buryo buteye isoni n'agahinda bitewe na sistemu twakinnye." Amubaza ati "Wabibonye?" Niko Thierry Frogeur rwita agira uburakari bwinshi cyane aravuga ati "Ni gute umukinnyi amvugiramo ngende umutoza agashaka kumpangira?" Gusa Shaibub ntago yaramupangiye ekipe uretse ko yamubwiye ko bahindura system bagiye gukina kuko iyo ba uyu mutoza yari yabapanze. Shaibub we yavuze ko ari system ishobora kubicisha. Kuva ubwo umutoza atangira kubona ikibazo muri Shaibub, Shaibub mbonamo ikibazo yumva ko ari umukinnyi wamusuzugwe n'ikimenyimenyi Thierry Frogeur yanze ko Shaibub atamu ndege n'abandi. Yanze katana n'abandi Shaibub yaje ukwe yageze mu Rwanda aciye inzira ye. Niko guhita afatwa na malaria bituma n'umuntu atagaragara muri training za ekipe. Inako gukora bundi ejo muri team manager njyango nabigarutseho. Team manager yatangaje ko Shaibub nta kibazo afite, ari fit yewe no kuri derby yari gukira nta kibazo cyari gihari. Ariko umutoza Thierry Frogeur ari nangana n'ubu kubera icyo kibazo yumva ko Shaibub yamusuzuguye. Cyo n'icyo kibazo muri cya Shaibub n'umutoza. Ngana ku musozo ndavuga bike. Ari byinshi bikomeje kugenda bivugwa, APR benshi bibaza ngo izazana bahe bakinnyi mu kwezi kwa mbere. Ariko ibyo byose akakanya biragoye guhita ubikarifying uvuge ngo APR izakinisinyisha abakinnyi bameze gutya na gutya mu kwezi kwa mbere. Biragoye guhita uvuga ngo n'uyu nguyu uzaza bitewe nuko abinjira muri ekipe APR Football Club bazagerwa n'abakinnyi bazasohoka muri ino ekipe. Ubwo bantu mbakurireho n'icyo kintu APR Football Club ntagiri guteganya kuba yazana abandi bakinnyi bashya mu gihe ukwezi kwa mbere kurangiye. Gusa mu kwa mbere ni kugera maybe umutoza Thierry Frogeur naba ari wugitoza ekipe APR Football Club azareba sabe niba koko hari abandi bakinnyi akeneye, hari undi mukinnyi akeneye kuza muri ekipe, arebe ubuyobozi bw'ekipe ukora ibishoboka byose umukinnyi aboneka. Ariko Thierry Frogeur abe yatwara igikombe nk'uko ariyo ntego kugeza kuri uno munota. Ariko icyo nakubwira nonaha nuko APR Football Club bigendanye n'isoko ry'igura n'igurisha iri gutekereza cyane cyane isoko ryo mu kwezi kwa gatandatu, mercato yo mu kwezi kwa gatandatu, kuko niho amakipe menshi agurira, niho abakinnyi baba bari available cyane. Kuko mu kwezi kwa mbere n'amakipe ntabwo ari gupfa kurekura abakinnyi bayo muri ubwo buryo bwa ku maherere gutyo. Ariko mu kwezi kwa gatandatu ekipi zagura abandi bakinnyi kandi bakomeye. Ariko mu kwa mbere yego n'ibyo bashobora kongera abakinnyi umwe cyangwa babiri, ariko bizagenwa n'imitekerezo y'umutoza Thierry Frogeur n'abagitoza ekipe APR Football Club n'abo yumva ashaka abakinnyi APR zabamuha. Nkuraho n'ikindi gihe wakivuga ko Stefan Azizki rutahizamu wa Yanga Africans ari kuvugwa muri ekipe APR Football Club, akangaka ibi cyangwa se ibi ngibi byose it is completely force na gari byo na hano bihuriye n'ukuri. Stefan Azizki rutahizamu w'umunyaburkina Faso n'umukinnyi wa Yanga Africans, ndetse kugira ngo ujye kumukura muri Tanzania byagusaba amafaranga menshi kandi APR Football Club akakanya ntagira abona umurongo w'abanyamahanga ikeneye kugira ngo itangire kuba yahangana n'umukinnyi wa Yanga Africans Stefan Azizki. Reka nkubwiye nti komeza ugire ibihe byiza, nkushimire tubane mu yandi makuru yacu ataha. Nitwa Janvier Mukama, ini sports reporter Amedia.